son de la compétition. DJ AC Phil Peter. Mobile. I actually don't know why this guy had to wait until my part comes on. Les garçons de la compétition. DJ AC Phil Peter. Ziggy Double 5. Les gourous de la perfection. Descendant direct. Abraham. Hari utipe cyera twiganaga niba yagavuga ngo niba ariko abivugaga neza ngo mukata wa kone mu agrogende l'homme qui a traversé l'océan dans une boîte d'allumettes, l'homme qui a caressé le diable sans une permission de Satan. Uri kwimagine ibyo bintu byose ahubwo ari parachute zose attitude ngo parachute okay amanukira mu mitaka ariko ku butumburuke burebure bya hatari wowe kandi uri parachute yewe ni nageur des eaux agitées ya ndi adanje nawe ushobora gucamo muri ayo mazi uri mu kibiriti ibaza ariko bazikora ikibiriti ari igipapuro ugaca muri ose amazi angana gutyo kandi ugatravesa ukarangiza n'igishire bro biriya bintu biva he man kuki abantu muririmba rumba cyangwa mufite ako kantu ka style varia hazamo ebana kwitaka byatari ni art man ni art tubasi art ni uko avuga ikivuka avuga ariko se yari amagambo kuko yakuyunga ni nk'ibyo nari aniko bimeze man umunsi kono wambaye sha mama urampemukiye kuri iki kiganiro uransibye ubundi ngo abantu barimo barande bakavuga bati bite ko atambaye yaje mu biki barakuzi ko nawe wifuza ibyaka ariko n'ubundi ntituri ku rwego rumwe nyine ntituri ku rwego rumwe ni respect yawe tukwiriye so na style yayo byose umuntu yakurebye ahita avuga ngo mu mizilima niki ni byose koko cyangwa no akungisha kumenya origine iyo style ni aba mizilima cyangwa nuko ari yo mu bihugu bibamo aba mizilima benshi mu bihugu bibamo aba mizilima hanyuma bakalcha ariko idini ntabwo ari umwambaro idini ntabwo ari umwambaro yemerere ibikorwa ni gahunda ibikurikizwa izo boro zose tu ufite amazina yazo se izo wambaye zose ufite amazina yazo iyi ngiyi y'umukara ntabwo nzi ukuntu yitwa iri imbere yayo y'umweru ikiremba mu idini ariko kigira izina ryacyo rihari naryo kuko njya mbona abagabo biyiteye abagore nyango ni sheria niko bayita kwambara kuriya ni gahunda y'idini sheria y'idini bisaba kuba ntamugire ko bagomba kwikwiza so bawitangiye nyine biraba bitera ngo n'umukitangiye kubera na kitangiye icyo bita harya hijab ni iki hijab cya kindi kiba gifuze donc mu maso iya myambaro y'ibifunze gutya okay hari ibyo utashiri baburo ni gatoya gusa unameze nk'umuninzi ubu ngubu umuntu agiye mu kuntu abantu babibona mu maso ya Islam yababona ko wikwije nyine to ku bagabo ntabwo ari ngombwa ngo bikwize nk'abagore abagabo ntabwo bambara ntabwo bikwize nk'abagore kuki wahisemo iyo style y'umugore wa rero sasa wera icyo ariyo wahisemo ni showbiz Ziggy Double 5 yo fikiri bimeze bite ni fikiri haryo ubwo fikiri ni no yawe cyane prénom fikiri c'est mon nom tu fikiri mais ndikubaza nyine ni no c'est pas un prénom ça mazina ni compliqué ari compliqué parce que la vie c'est vanye fikiri papa ni fikiri ariko no papa ni zina rya papa Shimimana oh yeah ni Shimimana fikiri okay ubwo rero fikiri ni prénom début ya ino biza quoi sai ni tu uko environment igenda yimbuka muri muranshanga to ariko raje ubisobanurira neza uri umuntu w'umusaperi byatari sibyo
Pas vraiment, ntabwo ndi umusaperi. Biriya igihe nambara ni imyenda y'akazi, nka tenue de combat, n'uwo musirikare ajya ku rugamba gusa nkunda kwambara neza, nkunda gusa neza. Niyo style igeze kuguhenda cyane kuruta izindi, ikintu wigeze kugura kabisa cyo kwambara kikaguhenda byatari? Costume naguze, ariko ntumbaza amafaranga nayo. Ntabwo ndi buyakubaza. Ariko hari costume naguze wa. Uraza kumbwira wenda range yari iri moto. Wayiguze ryari ubwo ari mu mwaka? Nk'imyaka 2. Aciye imyaka 2 byari byose urumva cyabyibuka. Iri hejuru y'ibihumbi 100 by'amanyarwanda? Yego. Iri hejuru ya 300? Yego. Iri hejuru ya 500? Ahubwo uribukije. Iyo natekerezaga ntabwo ari yampeze. Yampeze rero yambaye kuri mariage yanjye. Kuri mariage yawe. Yari igejeje? Yenze aho stati no kuvuga. Aho arugeze iraharenze. Irenze muri seksa kabisa, ariko nagigera muri Emilio. Biracyabitse mu rugo. Yacyahari. Ariko zigibaze nko kugura umwe. Ntabwo Emilio kamera. Ariko ni 500. Si make yako kandi wayambaye kuri okazi imwe. Ariko nayo odanje nikubitamo. Ngiye kubitamo. Uri kumwe na mama Lasaye. Mama Lasaye yanjye kopesi. Uyu mujama rero kubera ukuntu nyine tu wari umuntu wa danje, iyo turi kumwe mbamukurira ingofero buri kanya, bavuma mbona muhereza ikiganza nimugere ngo nindi aba yanyemeje tuzigira bofa fikio. Bimeze biteze oba kabisa. Umeze neza, umunsi wageze gute? Umunsi wagenze neza, muri no misi nyine turi mu sibo. Minisitiri ushaka kwiyegereza Imana cyane. Urebye neza wabona akantu, urabona akantu bajya bashushanya, bagashushanya Jesus, bagashushanya Vierge Marie, bagashyiraho akaboro ka white hano gutatu kabatagatifu. Urebye n'ibyo bakora nanjye kandi. That's great. Urasari nk'inshuro zingahe ku munsi ubu? Muri no minsi ni grave. Muri no minsi nta saha yashize. Kugeza ubu kabisa alhamdulillah nta kintu cyinshi. That's great. Imana. Bimwe mu bintu urimo gusiba se ni ibihe uri kwigomwa? Ko ni igihe cyo kwiyeza, hari ibintu umuntu yigomwa abasanzwe akora mu minsi isanzwe ariko akavuga ubu ni igihe cy'igisibo. Bon. Sinzi niba navuga ngo kwigomwa komtere, gusa igihe cy'igisibo ni igihe cyo gukora ibikorwa byiza cyane. Kurushaho gukora ibikorwa byiza. Kurushaho kwiyegereza Imana se mu masengesho. Izo gahunda ubu zirimo gukorwa no kugendera kure ikintu cyitwa icyaha. Ntabwo bivuze ko mu yindi minsi ugomba gukora ibyaha, no. Ariko none urumva niba urimo kurushaho kwiyegereza Imana, ugomba birakaza Imana kugendera kure. Ariko wenda biragoranye kubivuga. Ako mwawe fikira ufite umugore, papa w'abana bamaze kuba babiri. Bamaze kuba babiri kabisa. Natwe nyine Dernier Samurai na Jamel Nicolas de la Coruta. Ngo bitwa gwiki? Ubu ni Nats Premier. Dernier Samurai. Le Dernier Samurai. Last Samurai. Donc comme samurai wese. Ese abasamurai n'abakigera nzi ko ari imodoka. Nzi ko samurai ntabwo mujya mubyumva samurai bari nk'abajete bo mu gihe cya kera muri Japon bari umwami Japon ari. So kubihuza n'umwana wawe no kubera iki? Nuko bari abantu b'intwari cyane. Bari abantu b'intwari kabisa, bafite ubutwari cyane kabisa l'extrême. Ku buryo rero abantu rero nk'abo ntabwo bakiba nk'ikimeze gutyo, isi yarahindutse. Ariko na Julius Nyerere yari intwari, na ba Che Guevara n'abandi bo muri Afurika benshi kutafasha umwe muri abo ngo bari bumwitirira umupete wabo. I didn't have to. Ntabwo yari condition. Gusa ari impamvu idasanzwe ufitanye nabo muri Japon. Nkabandi nk'umujapanese cyangwa wenda bavutse nakuze ndeba ibyo bakora. Donc hari igihe ureba muri histoire, hari abantu hari abantu vraiment mbona bari bafite ubutwari cyane. Urabona nk'abo basaza bavuze nka Mwalimu Julius Nyerere n'umuntu ku giti cye wari intwari n'umuntu nkabo. Ariko noneho abo banzi basangaga ari nka clan, tuvuge par exemple nk'iyo urebye mu mateka abahinzi bo muri Amerika babanzi basanzwe babaga muri Amerika d'America bita Paul cyangwa Redskins. Bari abantu nabo bafite ubutwari bukomeye cyane, bafite ukuntu bari babayeho.
so hari rero ibintu nk'ibyo ngibyo kwinspira tu ushobora kuba inspire n'abagolwa ushobora kuba inspire n'abanyarwanda kubona twari intwari bon ntabwo rero bavuga ngo kuba inspire na bamwe utaba inspire n'abandi nta buri gihe abagomba kubaho guhitamo ntabwo bose bavuga voilà reka ndagize gato wasanga igihe namubyaraga nyine mfite inspiration y'abasamurai buriya wigeze wigaho histoire ku buryo burambuye bufatika pa cyane ariko nkunda gusoma fiction nkunda gusoma histoire nkunda gusoma suspense ninde mu hotel kwandikira neza ku buryo igitabo cy'ikibonye birakugora kugica bon unakundaga cyane ntabwo kiriho hitwa Gérard de Villiers niwe yanditse ama SAS l'exécuteur et afite amanani puis nkunda cyane na bande dessinée nkunda bande dessinée cyane mfite petit frère wanjye uzikunda byatari ubu ngubu yiga muri kaminuza last time ejo bundi yari sports I was like I thought wakundaga ibi bintu kiri umwana n'ubu ngubu uracyabikunda n'ubu abana ariko ndacyakujye nkunda bande dessinée kabisa nkunda bande dessinée abana bawe ntimurwanira guhindura cyane iyo turimo kureba televiziyo turumvikana kambwira papa après moi c'est toi ok ça va naho nkabona arimo kureba ingiye faut hagiye kujya muri ensemble les pompiers tugatira ensemble les pompiers tu vois donc c'est bon I like that wa kabiri waruvuze ngo yitwa Jamel Mika Las de la Corunta Las de la Chorale Las de la Chorale le comité de la Corunta ngo nukuvuga iki mu Kinyarwanda Las de la Chorale gusobanura ijambo ku ijambo bibiri bungore ariko igisobanuro kiri broad ni yamufashe nka wa mupeti donc muri famille w'ikitegererezo dukunda cyane muri famille quoi donc w'intangarugero abana Las de la Chorale Imana izamfashe kabisa bazakure bamera nk'amazina yabo bizabari byiza cyane nayo mpamvu bitaye mazina nuko ntekereza ko izina wise umwana buri bari nk'isengesho umusabiye ku Mana niyo mwise intwari umusabira ku Mana ko yazaba intwari that's great twavuze ku bana bawe n'amazina yabo n'inkomoko yabo ariko nawe ndashaka kumenya ariko bafite n'amazina y'ikinyarwanda rero ngaho niko nyine niko mbita ariko bafite n'amazina y'ikinyarwanda okay that's great wowe byahuye gute ko uri umuntu uhuriyemo iringara uhuriyemo igiswahili uhuriyemo igifaransa uhuriyemo icyongereza akaba afite fikiri na Nshimiyimana kandi ugasanga araririmba dancehall ugasanga iza ragamuffin arimo araririmba rumba ariko wenda hip hop urakubita hip hop ukumva ibyo bintu byose byahuriye gute muri wowe ni Imana tu tuzize umuntu buriya ni nk'uko umuntu yakubaza ngo ese byahuye gute ko umu TV presenter kuri radio ukaburi danger kuri mix ukaburi danger it's not really ntabwo bifatanye na culture cyane cyangwa na background umuntu aba afite ko ushobora kuba umu TV presenter ukaba MC ukaba DJ ariko ugasanga wenda n'ubundi tujuru ukina hip hop gusa nibyo bintu wikorera cyane cyangwa ukina muziki iri moderne ariko wowe ndi kubona iyo rumba ya Congo n'Iringara ifite culture hariya hakazi yindi very different nayo ya Jamaica so hakaze n'indi ya USA ya hip hop so ibyo bintu byose byakuriye gute muri wowe ibyo nari ntarabitekerezaho kugeza ubu ariko ushobora ndatekereza ko wenda nabaye muri Congo ubwo narahabaye donc tuvaga iyo culture kumva ni niho wavukiye narahavukiye uri muto cyane wavukiye nta muntu avuka ari muto bijera yari gutse ko naravukiye ndi muto cyane donc narahabaye hanyuma haba iyo culture ariko noneho ababyeyi babaga muri Congo ariko babaye no mu Rwanda babaye no muri papa wawe na mama wawe bose n'abanyarwanda uvukira muri Congo mu kahe gace Mbandaka ubwo ni muri Equateur
neza hariya kutabaye igikara cyane se urabona ngize umwe nta hantu bihuriye so nabyo nari muri musobanura Senegal. noneho sasa ariko igihe twakuze turi generasiyo zacu twumvaga cyane dancehall ba Shabaranks hariya still n'ubundi muri Congo yabaga yaje gute se no kumva nyine ndavuga kuyumva erega buriya ahantu uri kugira ngo uzabone umuntu ugukinira dancehall non c'est pas question yo kuri radio gusa habaga amakasete et puis il faut voir que hari nk'uko mu Rwanda par exemple mu Rwanda kera ntabwo bumvaga indirimbo z'abanyamerika urumva twebwe muri Afurika twakuze dufite influence yo hanze surtout abajene usanga abajene batibona muri culture ya niyo mpamvu usanga par exemple uyu munsi abapeti boko uretse ko ubungubu bitangiye guhinduka ariko still usanga abapeti bashaka kwambara hip hop nk'abanyamerika nk'abatayiga ubundi nko mu minsi mike ishize na mbere wasangaga ikintu kigezeho muri USA muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari nacyo kiri gutrending i Kigali yego n'ubu ngubu nabisanga bimeze so ahantu hose rero niko mu mijyi yose ariko njye nibaza ko Congo buriya dancehall itageragamo ni nyinshi usibye n'ibyo ngibyo nanjye umbaje impamvu numvise hip hop nshobora kugusubiza nkakubwira naho bituruka ko urakura ntabwo wo mu mutwe wawe utekereza ngo habaho Shabaranks cyangwa habaho ibyo byose hari ahantu uhurira nawe kugira ngo mwumve hari abamisiyo baba international baba bari ahantu ku buryo bamucuranga no kuri radiyo za hariya ntabwo bacuranga indirimbo ntabwo bacuranga indirimbo 100% local etiketi ahantu ushobora gusanga bacuranga 100% local ntabwo bishoboka na Nigeria ugiye ubu ngubu nubwo bafite ya muziki yabo still baba bafite izindi influence kandi usanga influence niyo yaba ari indirimbo cyangwa ebyiri still abana baba bashaka bya bindi nyine bigezweho ibyo biba biti bigezweho bya bindi biri local baba babona ari ibintu biri aho ngaho urumva Shabaranks Shaka Dems and Pliers those guys then later on Shaggy so ngiriyo inspiration ya dancehall cyane et puis hano nyuma y'intambara ziko hip hop yari ikaze cyane dancehall hip hop yari ikaze cyane twumva aba Tupac kandi ubwo bari barapfuye ariko wasangaga aribo barimo kwivugana kiriya gihe bari kuvuga ngo barimo gupfa mu minsi yabo ya nyuma abagenzi ba Puff Daddy donc iyo yani bigenda gukunda j'ai été influencé n'iyo American Caribbean culture muri music et ça, je ne le regrette pas parce que ça a fait que mon agira diversity muri donc agira diversity ni ikintu cyiza ariko ko uri sanse kuvuga igifaransa waje kumenya icyongereza gute kubera ahantu wavukiye wakuriye kubera music kugera aho ukivuze neza kubera music kabisa ibyo rwose nabihamije na kwijana parce que na rebaga indirimbo nkayumva nkashaka kumenya nkashaka kuyiririmba kugira ngo nyiririmbe ngashaka amagambo yayo noneho ngashaka no kumenya icyo asobanura then ntangira no kujya ngerageza gukora phrase bien sûr ishuri n'icyongereza kuri muri secondaire twakiriga nyine nka secondaire wayigiye mu Rwanda yego kunyemeramigo ku Gisenyi ndahabona tu abaga football nyinshi cyane na basket nawe wakinnye hose oya wowe uri umunyamuziki kabisa uriya wari star no mu kigo we baraho gatabo 5 njye nari mu DJ ku ishuri bayitaga DJ by the way ari barazi ngo nitwa DJ ubona aza gusanga ibintu byose barabikoze nawe yezo wari umudanseri wabyinnyeho kabisa ubana MC ariko ubu nsigaye mbona ntazi kubyina wa birahinduka ko nkanje bajya bambwira ngo Kamishi yarabyinaga uno mutipe uzinasha niba arimo no kureba ntabwo mbivuze ko wenda yaba atari kureba sinjya numva ukuntu Kamishi yabyinaga muri hot side iyo ndebye stage ntabwo njye nemera ko Kamishi yari ibintu bigahinduka voilà donc twarayigaga anglais ishuri kuri université ni twiga muri anglais ibyo nayo nindi harya ya university wayize kuri KIST harya wize management ni zamani yari itaravayo yari itaravayo batarayikurayo kabisa
ubwo c'est rero peut-être mu ma zamani twagraduatinze muri 2005 December kabisa nicyo ngiye kuvuga ngo ni imbere ya 2005 ko nyuma ni muri bya ntepe promotion kabisa kabisa then wari recording indirimbo yawe ya mbere ryari indirimbo yanjye ya mbere rero okay iyo gutangira hari umucanga umwe zike basiga aba France yarambwiye ngo bashaka gukora indirimbo pardon bashaka ngo shire ibintu bya dancehall harimo muri 2002 2003 gutyo hano i Kigali hano i Kigali turagenda abiza turayikora ubwo ntibaragiye Uzano yagiye umbere hose wari ubizi ko uzakora indirimbo like wari ufite izo film uvuga ngo igihe kizagera nzakora indirimbo oya ntago nabitekereza gutyo ariko nanzikaga indirimbo deja à l'époque nari indirimbo ama reggae dancehall narandikaga ndetse n'amavasi ya hip hop n'amavasi ya hip hop ariko icyo gihe gukora music byari bikomeye cyane kabisa nzibuka 2002 n'ubundi cyangwa 2001 sibuka neza twari turi hari spectacle yari yabaye kuri centre Good Guys icyo gihe rero batari twarakuzita ngo tukigina noneho twakoraga ama freestyle ama beats ya hip hop muga flowing yatura amavasi noneho nkora performance mu vyuma araza arambwira ati nse bira bintu baririmbye n'ibyawe bya n'ibyanje ariko niye ngoma ntabwo bari yanze twatije tagere ubwo zikazita beat wakubitaga freestyle cyangwa yari recordings yari freestyle yari freestyle nabaje benshi baba Sparks ba Mossad ba Farias yari ba type benshi noneho arambwira ati bya yose ko ariko abana yaragishimira turambwira ibintu bya dance arambwira sasa afite umugenzi wanjye umusaza ufite yanjye w'umuproducteur tuzajya kumureba ubwo yavugaga Aaron nitunga twagenze tugiye kureba Aaron ambaza bitese ibindi turambwira nimba dancehall ayo dancehall yewe ntabwo nzi kuzikora ariko ufite iyo wanyumvisha nkumva ndabwira asizaza sediro instrumental azize muri computer urumva ni computer za kera man icyo gihe zitwaga ordinateur azize muri ordi yanga playing ubu ni forma yari itari yo tu sinzi tu ariko bagunze computer tuyira imaze kusaza ho gatoya ishaka kudasoma se kabisa ni struggle ndazibuka kabisa struggle zabaye noneho sasa ubwo ndavuga okay nzagenda nongere ni banning hanyuma niza igihe no kubaninga sindi byari bikaze ntabwo byari byoroshye ntabwo ari ikintu uhita ushaka gukora gutyo wapi kabisa basi ubwo ndagenda mu gihe razanye muri iyo process via Ronald yasubira Canada asigura trade nyuma noneho ubwo après twakora iyo nani no muri umujama sinzi byagenze icyo gihe n'ubundi no kwipinga kuri Radio Rwanda byari ibintu birenze kabisa après ndongera njya kwa Bizab sanga Bobis ale ndabyuka komeza sawa ufite instrumental yanjye n'ubundi tu aranzi codinga Medi donc hari kwa BZB studio ariko mutino yari recording anjango nawe yanaririmbye Medi for you yitwaga Medi for you yes niwe man hajya okay usigaye akora video so noneho turayikodinga bo nayo sinzi ahantu yahereye sinzi urumva nese nta kintu ari kwinshi wese wari kubigenza gute iciza nabo babaga bakwishyushye byo kwishimisha turiko navuga basi so bigenda gutyo record yanjye mbere yo official kabisa niko sigeze muri The Brothers muri The Brothers naho donc numva aho ngaho ti 2003 2004 2005 yenda gukora kuri radio ndi kuri radio niho nahuye na Vicky
barambwira bati dufite mouvement urabibona gute sigenda muri mouvement bitangura na Devanka dukora sasa noneho Dani Devanka Dani Vumbi no musanze Dani Vumbi ni Vicky wagupropose cyane Dani Vumbi wagupropose kuza muri kuba Vicky niwe twamenyanye mbere ko twakora twamenyanye nyine kuri radio nsanze kuri radio ashine gukora kuri nawe yari umunyamakuru nabyibuka hanyuma abwira Dani nabyibuka nawe Mais c'était quoi l'idée yo kwihuza ikintu hanini cyatumye mwihuza cyari iki cyari gushaka imbaraga gushaka imbaraga vuga zinda bakora kuri radio oya nanjye nkora kuri radio oya c'était pas ça cyari izihe imbaraga c'était que nkekako bafite talent bafite talent bafite de banque afite talent ze zitandukanye n'iza Vicky buri wese afite ukuntu kabisa ari fort igiti baravuze bati no mujama nawe hari ibintu ashoboye turamutse tumushyize muri groupe twaba twungutse bari bakuzi se ko uzi gukora yani stories Vicky yari muri production studio arimo gukora beats rero kwiyamiza turimo kwikorera beats bisanzwe rero ndimo gukora ikiganiro va muri studio ni présentation ya muri production on va beats fashion la pause rero c'est beats bita la freestyle ko freestyle ni akora bita la freestyle c'est freestyle arayumva tu aravuga yo bose niyo y'indirimbo tu cyangwa na magambo yawe ni text yanjye tu ok c'est voilà vous êtes un petit peu ça va donc bo bararimbaga so haje umuraperi byari kushoka kuba byiza en fait ni muri okata haje umuraperi byari kushoka kuba byiza dukora mu kumagusubira kuvuga ngo barabadanje man barabadanje kabisa ko niba za track ya mbere ushobora kuba rap is where the brothers ishobora kuba nagutura iki oya nagutura iki ni Dani rap unidanura ako hari indi ndirimbo tu mwari mufite mbere nibuka izina yari ivanzemo nk'indi mihari ya mbere na rapizemo yitaga Sunshine Sunshine kabisa kabisa ivanzemo indi iyo ngiyo yambere nakozemo flow kabisa bibiri de jour so kuva icyo gihe rero The Brothers irabaye muraje mutwaye Salax Award Butare twahereye kwanza kuri Palm Awards ya ndibuka mujyayo na ba Rafiki na ba Big Dog Chanel ako ngo babafashe nabi byatari Hadi aho yatonze twatoye waditara na utwica music ya Rwanda yavuye kure byatari ya mutwara na Salax mumanuka mujya kuri recordinga mu Ruhengeri muri top 5 na Master Touch yadukoreye ikirori twagejeje ifite sample ya beats twari dufite idée ils sont même Rwanda ndi retenir dans la fête ça fait deux mois je travaille ibintu byo ngibyo ariko baratubwira ko dukora inzimbe ya Rwanda basi tugiye kuri kirere na Mastora yo The Brothers zakurangira Double 5 akomeza akazi ke ko bunyamakuru entre temps yashatsemo n'umugore urongera ugaruka gukora career solo wenyine ku giti cyawe ari track heruka gushira hanze mbere y'ingi nshasha yitwara Nzoma ari wakoranye na Dani nakoranye na Dani yitwanje Alvesia ivuga ngo she's my princess my witness everybody can witness none of them could come again and tell me happy way happiness in me that's how you represent ikaze mu muryango byebe ngwino nguteteshe mutekereze ngutemereze kwibere mu birwa yari twana twiza tubiri dusa nawe mama so ngiye munda kugira feelings uko rero most of the times indirimbo nyinshi z'urukundo wandika hazamo inspiration cyangwa kugaruka ku mugore wawe cyane n'ubuzima bwawe na famille yawe
Oui, ça arrive kabisa. Alors nk'iriya uwanje yo vraiment 100% inspiration yari Mama na Sahel. Mama na Sahel kubera ko kabisa. Buriya song uwanje ni indirimbo naririmbye no kuri mariage. Kuri mariage navuze twarimo tuorganiza ati ndavuga ifo indirimbo kameme. Muririmbire mbere. Noneho nzanyana Ivanka zimbiye indirimbo sabu ngira amayide y'indirimbo nyinshi ushobora kuririmba kuko indirimbo z'abandi nyuma turavuga rwose wakwandika indirimbo yanjye nkazaririmba indirimbo yanjye ijyanye na feelings z'ibyo ngewe ntekereza basi twicara na Dani turandika indirimbo iraba kuriya muza no kuza kuyishira hanze noneho tuza no kuyikodinga muri studio muyishira hanze. That's great. Ni indirimbo nziza cyane urumva yongeye gusubiza abantu kuri wazirira mu 5 kabisa Ragamafe roots kabisa ariko muri Misiri gukora cyane rumba harimo ningi uheruka gushira hanze yitwa Lantoma buhoro buhoro tu. Yeah. Before we talk about it, muri urwo rugendo rwose twaciyemo ni ibihe bintu by'ingenzi uvuga uti nagezeho kubera umuziki kubera showbiz? Ibyo byose bizwe muri Lantoma. Le musique déjà vous gagne c'est comme les garçons de la compétition. Ariko nuko nta kwivugaho mu kiganiro. J'arrive pas à comprendre ukuntu wumvishe ko ndi garçon de la compétition mais comment? Les garçons de la compétition man, tu sais, urabona tout DJ hano hose no kujya gateza kavuye tu inabarika fu ukora ibintu bya danger kuri TV ukora ibintu bya danger kuri radio ukora ibintu bya danger. Twivugire kuri Lantoma urugendo rwawe nukuvuga rwose rukubiye muri Lantoma. Ego mu buhe buryo gusa nsobanura neza music ni nkaho nari general Indira Marshal tukuntu yanzamuye tuko kora kuze ntabwo nari faux genre nari mbuza akamaro ariko music yavanye hano zirazamuye cyane Indira Marshal tuma populaire cyane hino abantu abagore abagabo abantu benshi ibikorwa byanjye bituma aho ngaho le point ntabwo ari iyo kuvuga ngo uri populaire non le point yabaye que icyo shimira music nuko grâce à la musique hari ikintu mariye société nyarwanda umuryango w'abanyarwanda kubera ko indirimbo twakoze hari abantu zagiriye akamaro mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hari umuntu aba wabaye akayumva umutima ukaruhuka, hari umuntu aba yishimye akayishyiramo kugira ngo arusheho gupapira. Hari umutsipa ajya kuturaga akayitwaza akahereza ikiba donc hari ubutumwa butandukanye, hari ibintu dushobora kuvuga byigisha ganire myiza n'abantu. Urumva hari iyo element yo kuvuga ko nanjye quand même hari ikintu mariye mu muryango nyarwanda. Ibindi byose grâce à la musique. J'ai pas pu kuba politicien, j'ai pas pu kuba ibindi bintu ushobora kuba mbaye kuburyo na influence ngira ko ariko grâce à la musique ushobora kuvuga gutanga ubutumwa bwiza butagira icyo bufasha mu buzima nyarwanda. Ikindi gikomeye cyane nuko music yatumye ngira inshuti nyinshi. Hari abantu benshi cyane twamenye kubera music, ari abo tuziranye genre ndakuzi Philipita na Uranzi, ariko hari n'abandi banzi ibyo ntanabazi. Abo ngabo nabo mbafata nk'inshuti zanjye parce que uwo muntu nanyuraho ku muhanda ivuri kunyagira za mpalit nayo imodoka hano butaza mfasha gushyira icyo cyo waragikemura ananyura ipine yatobotse azamfasha gushyira ipine kiba n'indwara kanyuraho nabwo ku muhanda zanjye na kwa mugezi. Abo bose bafata nk'inshuti. So iyo family yose nayigize kubera music. Grâce à la musique. Ikintu gikomeye cyane. Ezo ndimo gutaha njyanye umwana mu rugo mvanye ku ishuri. Noneho ku bana bavuye ku ishuri double five ndabasuhuza noneho umwana wanjye papa tu sais que tout le monde te connaît ngo uzi ko buri muntu wese akuzi
avuga no ntabwo ari buri muntu wese me abantu banzi kamera ubwo ntangira kumuha ibisobanuro c'est parce que je travaille à la télé puis il y a de la musique tout ça ok et tu vois tout ça c'est grâce à la musique ikintu cya mbere gikomeye rero music yangejejeho ni n'abantu kabisa ni sawa kabisa mbere yuko wenda wambwiye ko Rantoma ari ikubiyemo ibintu byose wagezeho mu buryo buriya umuntu nayumva uri bubivugemo yewe composition zanjye style yanjye ni style simple ibintu biri simple kabisa ntabwo njya izimiza cyane mbere yuko wenda tuyumva kugira ngo tubyumve ibyo bintu neza mu ndirimbo hari igihe kigeze kubaho ukavuga ngo bino bintu ngiye kubireka ya music kubera ikibazo runaka kubera akantu kako wumva kagiye kuguca intege nyine uravuga I gotta stop this no wenda ikintu naravuze I need to take a break ariko to stop it ntabwo nigeze sawa ngo ngiye gutangira music how can I stop music so byawa mugari byaritangije ariko ibyo byose nawe wahuye n'imvune z'abahanzi kuko warapye mu mvune z'abahanzi waririmbye muri ya ndirimbo kandi wavuze imvune wahuye nazo imvune z'abahanzi twahuye nazo men iyo verse yavugaga ngo turacyayibuka oya mu mvune z'abahanzi ariko ntabwo naririmbye no nta verse ufite muri acoustic sorry ariko basi ntabwo nita gusa imvune zo ndazizi kabisa imvune z'abahanzi man uzi kugenda gutegereza producteur ndi ku bwa mbere producteur ntabwo niba mufite ariko yari yampaye gahunda saa 5 z'ijoro tugiye gukora records ntarajya no muri group muri The Brothers yari we producer kamwihorera ariko ahazi music yo mu 2003 tugiye baraza ben producteur barakora indirimbo z'abasore no 2004 ari 2004 saa 4 n'igice bazana n'ihageze ahantu yabaga naramutegereje kugera saa 9 z'ijoro saa 4 za mu gitondo saa 4 z'ijoro kugera saa 9 z'ijoro kugera saa 9 z'ijoro yaje mu masaa 9 gutyo yicaye hanze mana utegereje Fatwara yatangiye kurikodinga nka saa 10 twakoze beat kwanza icyo gihe ntabwo twakoze beat gusa turavuga ko no beat reka nyiguhe kuri CD ugende ukore practice hanyuma uzazi turekodinga ntabwo nongeye gusubirayo sinzi impamvu ntabwo nongeye gusubirayo ngo tukore cyane uko yakuvuga ubura amezi make ngo graduating to ubone essence yawe uricara hanze turategereza cyangwa wagezeho mukabisa saa 12 so imvune zabaye cyane à l'époque gukora indirimbo kujyana ku distribution ku maradiyo byari ikibazo gikomeye ko bagomba kwishyira kuri CD ku maradiyo yarezwa ko yari n'amake yari make ariko ukayishyira kuri CD noneho ukayijyana kuri radio CD ukajyana CD kuri radio noneho ugasanga sasa ari wenda nk'ubu hakaba hari n'umunyamakuru umwe akavuga ati je ntabwo nayibonye kuko njye ukajya gushaka indi CD kubaninga CD bwabyo byari zarikata za danger uri n'umunyeshuri nta kintu yibitse ako wenda nizere ko wabonaga buruse icyo gihe zari zigitanga bizaratangwaga ariko so reka turebe rero indirimbo ya Ziggy Double 5 muri rusange ikubiyemo ibintu yaba yaragezeho mu rugendo rwe rw'umuziki rure mwumvisha igihe rwatangiriye kugeza na n'uyu munsi nayo iheruka video yakozwe na Fab Lab yitwa Rantoma izere ko irabashimisha cyane turacyakomeje rero na show track yitwa Rantoma video nziza cyane yakozwe na Fab Lab Rantoma Silema izere ko rero yabaryoye cyane kude shapo kabisa nakazi kameze neza cyane wari wifunze waririmbye neza noneho hari aga technique uririmbamo mu ndirimbo ya rumba ariko katari rumba iyo ugitangira uririmba gute Respect à la musique que toi qui m'amènes. Respect à la musique que toi qui m'amènes. Parce que la musique, je suis connu comme la musique, je pique plein de pop. Je pique les hommes aussi bien que je pique toutes les femmes. Dancehall. C'est d'autres reflètes que ton cœur. Ouais, nika dancehall. Ariko muri rumba. Baraga nanjye ntago ndi umuhanga ariko nakumvishe tu. Nakumvishe. Nago se abantu barumbaye nyewe iyo bakumvishe bagufata
rapper bigeze kumbwira ngo abazi bose bataririmba rumba ari muri Congo bahita ngo naba rapper muri Congo yagize critique ziri positive kabisa puis tu sais music buriya ntabwo igira formule 100% ni ntabwo ari nka mathématique tuba tuzi ngo 2 plus 2 égale 4 harimo créativité uko ushobora ntabwo exemple yoroshye cyane mu DJ ushobora gucuranga lentement ukayimixa n'indi ndirimbo iyo uri uyimixe nayo ntabwo ari ugenda uyimixe ntabwo ari ni iri ouvert ushobora gucréer ikintu si longtemps que biryoheye amatwi ça reste toujours la musique. Wow, that's great. So dusoza rero indirimbo yo barakomeza kuyireba kuri YouTube. Ibyo ari byose wavuze ko critique ari ziri positive zimeze neza. Oui. Urabona irimo kuzamuka neza abantu bari kuyireba fresh. Bon. YouTube channel ntabwo active cyane ku buryo nayishyira ngo ntabwo nexpectingaga n'ubundi guhita mbona views 100,000 nk'abandi ba artistes mais abayirebye kugira ngo dufite na 40,000 dans une semaine pour moi ça va pour moi ça va ça abantu bakomeze barebe kuri YouTube channel ni Ziggy hanyuma no hirya no hino yagize Airplay muri Congo par exemple ifite Airplay kuva Goma kugera Kinshasa ifite Airplay barayicuranga mu radio na televiziyo déjà icyo nacyo ni ikintu cyiza cyane ikintu nishimira kubera ko yari umuntu aba represente igihugu quand même bavuga abazi turimo gucuranga ni bien ni ari sawa kabisa uyu munsi rero harizihizwa umunsi w'abamama hari umumama ufite mu rugo akubyariye abana babiri uyu munsi wamukoreye iki se mama nasaye yani ko assure nta kintu ushobora kubona namukorera uyu munsi gusa mbikora buri munsi tu sais je ne suis pas trop attaché ku mihango genre uyu munsi ni Saint Valentin uyu munsi ni iki donc faut ikintu spécial moi je pense que ibintu spécial umuntu yagombye kubikora buri gihe cyose abiboneye ubushobozi si ngombwa kutegereza uwo munsi ni ibintu umuntu yagombye iyo byanashoboka ahubwo umuntu abikora buri munsi ubuzima ntabwo bitwemerera ariko abana sayani man donc ni ibintu bikomeye cyane namukorera vraiment abana sayani sanavuga gute Philipita yampaye bonheur tizindi zose umunezero uruta iyindi kubera ko niba yarabashije kumbyarira natwe premiere byameza mwana akambyarira cyane rumika gusho umuntu cyangwa nanzi kwibanje muri bya ngo ngomba neza ngo ngira gute ibyo ni bisanzwe umugore arabikora ubundi muri critère y'abamizirima mukunda gutunga abagore bo mu rugo urumva icyo nshaka kuvuga ego ndacyumva icyo ushaka kuvuga ntekereza ko bihera ku batwe mu bamizirima umugabo ategetswe gutunga umugore agomba kumumenyera icyo arya icyo yambara naho kuba izo ni inshingano eshatu umugabo aba afite umugore we niyo mpamvu rero usanga kera donc twari dufite esprit mu buryo bwari bujyanye n'icyo gihe umudamu akirirwa mu rugo umugabo akajya gushakisha ariko ubu ngubu ibintu byarahindutse habayeho sinziba nabyita iterambere cyangwa se gute environnement yarahindutse n'abadamu barakomfira ntabwo ushobora kumubwira ngo yirwe yicaye mu rugo nawe yaguseka yarize ashobora kubona akazi uretse no kuba atabizi afite ubwenge aratekereza icyo ariwe adashobora gukora urabona ko ibintu byarahindutse cyane culture irahinduka tukagerageza kubyadapta na religion ntabwo mbwira abamizirima muri rusange kuko nta rwego na rumwe ndiho mu idini rwatuma njya kuvugira communauté ndimo ndavuga ku giti cyanjye nkurikije uko njyewe imyemerere yanjye yanjye y'imyemerere mu idini tugenda donc
c'est vrai ubu uri mu idini ariko ufite na société ubamo ufite n'umuco wa iyo trends mu Rwanda kimwe mu bihugu bya mbere ku isi biha agaciro umugore ibyo rero biza no mu buzima bwacu bwa buri munsi. I see. Nawe se ni umwe mu bo impano yaguhaye umuziki waguhaye? Ntabwo sanari ntabwo mwamenye kubera umuziki. Mwamenye mu buhe buryo? Abana sayane bon. That's me. Abana sayane kandi turi mu quartier. Donc home yari ngano Nyamirambo twese turabona Nyamirambo. Home ngano urabonye home ku babyeyi cyangwa wowe tushe twa? Si moi donc désolé. Noneho iwabo ni nkahise ngano hari house ariko twagiraga cyangwa se haruguru kuve kuri blog. Hari nigeze kumva kuri radio urarimo gusobanura ibintu by'urugendo rurahana navuga ngo haresha ngo no kuva nk'ahantu ugirwa amagana. Saburu nagaziri ariko mve byayo yose buri muntu yagiye afata ubyumviye nk'icyango guhita uvuga uti nko kuva hano ugirwa amagana. Sifike abagenzi banjye benshi n'abagenzi be ariko yarakuza atake musicien yarakuza nk'umunyamuziki. No basket we yari muri basket yakinaga basket cyane kuruta ibintu bya music. So ntabwo rwose ntabwo. That's great. So umbwiye ko ababyeyi bawe bagiye kera ariko kubera ko ari umunsi w'abamama ndashaka ko tuvuga kuri mama wawe wa gato sinzi niba waragize chance zo kubaho. That's the topic that I would not like to talk about. So kutigeze uyivugaho rero ngende ndashaka ko tuyivuga. Buriya icyo utinya uracyegera ntago gihunga. Kwako kimwe mu bintu bikiza ibikomere umuntu aba afite ni ukuvuga nyine ikimurimo. Uri kumva kukivuga ukumva uraruhutse ukagitura hasi. Mama umugore cyane n'ubundi bakitira ukura nizeye ko ngiye ndagerageza urakigera kabisa. Et puis no kuba narabashije kwitwara imana yanjye nuko umuntu aba yaragize uburere so reka just mushimire tu birababaje kuba adahari. Abaje kuba adahari ngo umugore we super 100,000 200,000 birababaje kuba adahari ngo abone abuzukuru be birababaje ariko nyine Imana ikora gahunda zayo. Thanks for coming, man. Yeah man, thanks for hosting. Twizere ko indirimbo nshyashya iraza vuba kabisa. Ubu kabisa nkurikije ingufu inshuti zanjye abafana banjye banteye kuri lancement ngiye gushaka ubu ndatekereza ikindi kintu noneho ko kimeze gutera ndabyibazaho. Reka dutegereze tu. Yeah. That's what's up.